umva ukuri ntugasohoze ubuhanuzi bubi. Muri Timoteyo handitswe yuko abantu bo mu minsi y'imperuka azaba ari indashima. Uwa mbere batazashima ni Imana, kandi ari yitugirira ibyiza byinshi. Kandi Imana yo mu ijuru igira ubuntu bwinshi, ikagira imbabazi, ikagira ineza, yadutegetse yuko dukwiriye kuyishima. Byanditswe muri Zaburi ya 50 umurongo wa 23. Untambira ishimwe wese abanyubahiriza, kandi utunganye ingeso ze, nzamwereka agakiza k'Imana. Gushima ni umugabane w'ingenzi mu buzima bwa Gikristo, kandi gushima bigaragaza yuko umuntu yanyuzwe n'icyo yakorewe. Umuntu udashima aba ari urucantege kumugirira neza. Nuko Imana idakorera gushima, nuko Imana idakorera guhembwa, ariko yakabaye yaramaze gucika intege zo kutugirira neza kubera gusohoza ubuhanuzi bubi bwo kuba intashima. Nawe tekereza ibyiza Imana yagukoreye uburyo ari byinshi. Wararemwe, ufite ubwenge, ufite ibitekerezo, ufite ingingo, uracyahumeka, kandi ibyo byose nta na kimwe wishyura amafaranga. Imana ikeneye yuko uyigaragariza umutima wo kunyurwa. Satani niwe washyize mu bantu umutima wo kuba indashima. Ni nacyo kintu kimunezeza kuruta ibindi. Niyo abonye abakristo bahora basaba, ariko batagira igihe cyo gushima uwabahaye, Satani aranezerwa kandi akabishimira abakristo benshi, kuko bababaye ingwingiri, babaye indashima, babaye urucantege. Umva ukuri, nubona bwije ugihumeka, ukabona abana bawe ari bazima, ukabona ufite ibyo kurya urye, ukabona ufite nipfa na apeti yo gushobora kubirya, ukaryama ukabona ibitotsi kandi ugakanguka, uyu ushima Imana. Kuba indashima icyo bibyarira ufite uwo mutima mubi wo kuba indashima ni uguhora yigereranya kuba musumba, ntabona amahirwe arusha abasumba. Kandi nibyo bitera umuntu guhorana urutonde rw'ibyo akennye, ariko ntahorana urutonde rw'ibyo yamaze guhabwa, agahoraganya mu cyimbo cyo guhora ahimbaza. Menya ukuri kandi wumva ukuri, uyu ushima.